Abana muraho, amakuru yanyu? Njye mureba imbere yanyu muri kumwe na Papa Yambi wo muri Rwanda Book Mobile. Inkuru nabateguriye uyu munsi yitwa "Bakame Yigira Umwami w'Ishyamba". Ni inkuru yashushanyijwe na Muyombo Thomas, yamamazwa na SBD. Abana, dufatanyirize hamwe rero dusome inkuru ya Bakame Yigira Umwami w'Ishyamba. Si Bakame koko yabaye umwami? Dufatanyirize hamwe. Kera kera cyane kera, habayeho inyamaswa zo mu ishyamba, Bakame ikaba yari imwe muri zo. Bakame yari ifite urutoki runini cyane. Umunsi umwe haguye imvura nyinshi, imvura nyinshi iragwa, iragwa. Iyo mvura yarimo umuyaga wa serwakira, maze urutoki rwa Bakame rurangirika bikomeye. Nyuma y'igihe gito, Bakame yatangiye kubura imineke yo kurya, itangira kujya yirira imbuto zo mu gasozi. Izindi nyamaswa zayibona zikayiseka. Rimwe agasumbashyamba kabona Bakame irimo kurya iminyonza, maze karayiseka cyane kati Ah! Bakame ibibonye yigira inama iti: "Izi nyamaswa zose zinseka, zigomba gushaka uko nzihimuraho nkaba umwami wazo." Bukeye bwaho mu museke wa kare, Bakame yaragiye yicaraho inzovu ikunda kunyura, maze yigira nk'iyishwe n'agahinda. Hashize umwanya inzovu iraza. Ibonye Bakame irayibaza iti: "Mbe Baka, ko mbona wamanjiriwe, byakugendekeye bite?" Bakame irayisubiza iti: "Wahora n'iki? Dore bamaze kumbikira ko mabukwe utuye hakurya y'ishyamba yapfuye, kandi nanjye indwara yamejeje hasi, simbasha gutambuka ngo mbe nagerayo. Ko ari wowe munyembaraga muri iri shyamba, ntiwashyira ku mugongo wawe ukangezayo?" Nuko inzovu igira impuhwe, maze iterura Bakame iyishyira ku mugongo wayo. Biragenda binyura mu ishyamba hagati. Izindi nyamaswa zibibonye ziratangara cyane ziti: "Mbese iriya tubona ku mugongo w'inzovu si Bakame? Wasanga ariyo mwami mushya w'ishyamba." Bakame ngo ibyumve irarika amatwi, ikomeza kwirira iminyonza. Bukeye bwaho mu museso, Bakame iragenda yicaraho intare ikunda kunyura, maze yigira nk'iyishwe n'agahinda. Hashize umwanya intare iraza. Ibonye Bakame irayibaza iti: "Mbe Baka, ko mbona wishwe n'agahinda, byakugendekeye bite?" Bakame irayisubiza iti: "Wahora n'iki? Dore bamaze kumbikira ko mabukwe utuye hakurya y'ishyamba yapfuye, kandi nanjye indwara yampejeje hasi, simbasha gutambuka ngo mbe nagerayo. Ko ari wowe munyembaraga muri iri shyamba, wanshyira ku mugongo wawe ukangezayo?" Intare ngo yumve ibyo Bakame yibwiye, irayifata bwangu iyiterera ku mugongo, maze biragenda binyura mu ishyamba hagati. Izindi nyamaswa zibibonye ziratangara cyane, maze zirabazanya ziti: "Mbese iriya tubona ku mugongo w'intare si Bakame? Nibyo nta kabuza, nibyo nta kabuza, niwe mwami mushya w'ishyamba. Cyo nimuze tujye kumuhakwaho." Bakame ngo ibyumve irarika amatwi, yicinya icyaha. Kuva uwo munsi Bakame itegeka inyamaswa ko ariyo zizajya zitura amaturo yose, ndetse izibuza kugira icyo zizongera gushyira intare. Irazibwira iti: "Ninjye mwami wanyu, ninjye mwami wanyu, ninjye mwami w'ishyamba. Uzica amategeko yanjye nzamuhana nihanukiriye." Akanyamasyo ngo kabyumve kazanira Bakame ihene. Imbata nayo ibyumvise izanira Bakame amagi. Buri gihe inyamaswa zikajya zizanira Bakame ibyo kurya n'ibyo kunywa. Kuko zibwiraga ko koko ariyo mwami wazo mushya. Bakame nayo ikomeza guhatira inyamaswa kuyiha ibyo itaruhiye, izitabiyihaye ku neza ikazibyishyuza ku gahato. Umunsi umwe inyamaswa zirimo agasumbashyamba, imparage, akanyamasyo, imbogo n'ikinyogote zijya inama. Imbogo irazibwira iti: "Ko kera intare ikiri umwami w'ishyamba ntawacuzwaga utwe, kuki tutayisaba ikongera ikatuyobora, ikaba umwami wacu?" Nuko zinoza umugambi, zijya kureba intare, maze ziyitekerereza akarengane zagiriwe na Bakame, ziyisaba ko yakwemera kongera kuzibera umwami. Intare ngo ibyumve, irarakara, irarakara cyane, maze irazibwira iti: "Sinigeze ndorera kuba umwami w'ishyamba, ahubwo Bakame yarabariganyije." Inyamaswa ngo zibyumve zigwa mu kantu, maze ziratangara cyane. Nuko ziyemeza kugwa gitumo Bakame, zikayibaza impamvu iziriganya. Inyamaswa ziragenda, zisanga aho Bakame yabaga, ziyibaza icyayiteye ubwo bucakura. Bakame irazibwira iti: "Igihe nagiraga ibyago, inyamaswa zose zaransetse ngo hahahaha, izindi ngo hihihihi, bituma nanjye niyemeza kuzihimuraho." Nuko inyamaswa zibyumvise zisanga bitari bikwiriye gutuma izibeshya ngo irinde igera n'aho izicuza utwazo, maze ziyemeza kuyirukana muri iryo shyamba. Sinjye wahera hahera Bakame n'uburiganya bwe. Mwari muri kumwe na Papa Yambi wo muri Rwanda Book Mobile. Abana turabakunda cyane. Mobile.